Et il n'est plus question de faire de brassage et de mixage avec ces bandits. nta na rimwe tuzongera kwemera kuvanga no kuvugurura imitwe y'ababanzi bacu. Alors, aya mabandi rero bityo rero ni uko bimeze kuko byo mwaba mwarumvise ku masezerano y'iyinjizwa mu muryango w'akarere nta kintu rero gishya kirimo. Ni ibintu nari narashyize imbere kuva naba perezida muri 2019. Mwirengagize rero nibyo rero navugaga ubwo nagiraga ibihugu duturanye ibyerekezo byanjye bya mbere hanze y'igihugu. Ingendo zanjye za mbere hanze ya Kongo zari mu karere kuko nashakaga guhura n'ibyo bihugu by'abaturanyi ngo mbagezeho umugambi wo kubana mu mahoro. Pour leur proposer de vivre en paix à travers la mise en œuvre de politiques binyuze rero mu mibanire n'ubucuruzi n'ubukungu bw'akarere bizadufasha kuzamurana no gushimisha abaturage bacu bose, à faire le bonheur de nos populations respectives. Malheureusement, bon, il y en avait qui étaient très mal intentionnés et qui, comme vous le savez, ariko birababaje ko hari abagaragaje ubugome bukabije nk'uko mubizi bakadutera. Mon idée reste la même parce que je suis panafricaniste avant tout. Je ne peux pas imaginer le développement de l'Afrique, de la République démocratique du Congo. Baduteye rero batarobanuye kuva muri 2022. Nyamara ubwo butwari bwabo butagize icyo bugeraho, igitekerezo cyanjye kiracyari kimwe kuko ndi umupanafrika cyane kurusha ikindi. Sinashobora rero gutererana cyangwa se sinashobora gutekereza iterambere rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntatekereje rya Afurika. Sinashobora rero kwifuriza abanzi bacu ba Kongo ibyiza ntifurije ibyiza abanyafurika bose. Sur les autres peuples d'Afrique. Malheureusement, nous avons ce que nous avons comme niyo mpamvu rero mbyizeye ko Kongo yahawe umugisha n'Imana umuremye kugira ngo ibyishimo byayo bigere no ku mpande z'abandi baturage ba Afurika. Birababaje rero iyo urebye abo baturage cyangwa se abo baturanyi abo duturanye nabo, ariko ndashimira Imana ko ibi ari iby'igihe gito. Ntabwo bizahoraho, umunsi uzagira Afurika nshyashya ndayirota, Afurika nziza, Afurika ibashije izagaragara. Ndabyemera rero ndashidikanya, niyo mpamvu dukora uko dushoboye kugira ngo tuyigereho. Kubirebana rero n'amasezerano y'iyinjizwa mu karere, navuze ko azabaho u Rwanda ruvuye ku butaka bwa Kongo burundu. U Rwanda rero rugomba kudusigira amahoro, ikindi kandi icyizere, rukaduha icyizere hagati yacu, kikaba ari icyizere cyubuwe. Nta muntu rero n'umwe wagirana ubucuruzi utamwizeye, nta muntu wagirana ubucuruzi n'umuntu atizeye utamufitiye icyizere. Ibyo ntibishoboka na gatoya. Ntimukagire rero ngo imitwe y'abashuka cyangwa se ayo masezerano arahari kandi azasinywa, ariko rero muzabona ko ahantu hose twashyizeho ingingo zidukingira mu masezerano. Ibyo byose rero bizashyirwa mu bikorwa hamwe gusa n'ibimenyetso byerekana ko amahoro y'icyizere hagati y'ibihugu byacu byombi byongeye kubaho. Turimo rero gukora ibi kugira ngo twerekane ko duharanira amahoro, kuko rero ntitwumva iterambere ritari ku musingi w'amahoro. Amahoro rero nicyo cya mbere. Tubanze tubane mu mahoro, hanyuma dutekereze ku ishoramari n'iterambere. Ibyo nta byivangamo, ibyo rero nta wabyiganaho ndetse nta n'uwabikora mu gihe dufite amahoro. À côté de ça, merci pour la confiance que vous me faites aussi par rapport. Ndashimira kandi icyizere mungirira ku byo dukora byose mu gihe rero cyacu kugira ngo dusubize Kongo y'abanyekongo agaciro gakwiye.
navuye mu gihugu cyari kimeze nabi cyane kidafite n'icyizere cyo kubaho, ariko uyu munsi mbivuga mbikuye ku mutima. Kongo yongeye guhagarara yemye kandi isubirana icyubahiro ku rwego mpuzamahanga. Ejo bundi ubwo nta gihugu cyashakaga kutwakira, uyu munsi dutumirwa mu nama zose zikomeye ku isi. En relevant vraiment la tête, en vous regardant dans les yeux, que le Congo est en train de regagner sa dignité et son respect international. Hier, alors que personne ne voulait nous rencontrer, aujourd'hui, nous sommes invités à tous les grands rendez-vous du monde. Et par rapport à notre peuple, nous essayons aussi de lui rendre cette dignité qu'on lui a volée depuis des décennies. Aujourd'hui, no mu bijyanye rero n'abaturage bacu turagerageza kubasubiza agaciro bamaze imyaka myinshi baribwe. Uyu munsi rero umwana w'umunyekongo ashobora gusubira ku ishuri ntarambirwe n'imibereho y'ababyeyi be. Politiki yo kwigisha ku buntu yatumye tuba ibiciro byayo. Abana rero barenga miliyoni 5 basubiye mu mashuri. Amashuri araharanirwa, amashuri arananirwa kubakira, ndetse n'amasomero aruzura kubera ubwinshi bw'abana basubiye mu mashuri. Ibyo rero nibyo twifuza. Nous essayons le plus possible. Le rythme est peut-être plus lent que le flux lui-même du retour, mais c'est ça les défis auxquels nous sommes confrontés, que nous devons absolument relever. Nous construisons des écoles le plus possible, en tout cas, pour que nos enfants puissent avoir l'éducation. C'est la seule manière, pour moi, de nous mettre à l'abri, désormais, de toutes les aventures qui nous ont désaxés, qui nous ont turi rero no kubaka amashuri menshi mashya nubwo tubikora gahoro kurusha uko ubusabe bwiyongera, ariko rero ni imbogamizi tugomba gutsinda. Turi rero kubaka cyane kugira ngo abana bacu babone uburezi bwiza. Ubu nibwo buryo rero bwonyine bwo kurinda igihugu cyacu kugwa mu bikorwa bibi byatubujije kugera ku ntego zacu. Tugomba rero kwigisha abaturage bacu, tugategura urubyiruko rwacu ku bibazo by'ahazaza. Nibyo rero haracyari byinshi byo gukora, ariko twaratangiye rwose. Twatangiriye ku burezi bw'ibanze ku bantu ku buntu. Ndaharanira rero ko mbere ya manda yanjye ya kabiri nirangira amashuri yisumbuye nayo yaboneka ku buntu. Turimo rero gukora porogaramu yo kubaka za kaminuza n'amashuri makuru agezweho mu rwego mpuzamahanga, ashobora rero kwakira iyi mpano igiye kuva mu mashuri yisumbuye. Ntitwibanda rero gusa ku mashuri makuru na kaminuza, hari n'amashuri y'imyuga. Kandi rero kubera Minisitiri w'Umurimo n'amashuri w'imyuga udasanzwe dufite, turimo rero no kubaka politike n'ibikorwa remezo. Icy'ingenzi rero ni ukurema urubyiruko rwiza neza rufite ubumenyi rushoboye kubaka Kongo y'ejo hazaza. Afin de prendre en charge le Congo de demain, parce que notre pays est au centre de beaucoup d'intérêts. J'ai parlé ici des pillages. Kuko rero igihugu cyacu kiri ku isonga ry'inyungu nyinshi. Nigeze kuvuga ko isahurirwa ku mitungo yacu kamere, ariko rero tunafite hegitari zirenga miliyoni 80 z'ubutaka bushobora guhingwa. Uyu munsi isi ihanganye n'inzara, ariko twe nta n'10% ry'ubutaka bushobora guhingwa turahinga. Nimwitekerereze rero impinduka bishobora kuzana mu guhangana n'inzara yugarije iyi si. C'est énorme aujourd'hui où
dufite rero hafi 52% by'amazi meza yo ku mugabane wa Afurika, ndetse rero hafi 10% by'amazi meza y'isi yose. Ni byinshi cyane. Uyu munsi rero Afurika ihanganye n'iyangirika ry'ibidukikije n'iyuma mazi, kandi Kongo ifite ibi bisubizo. Un des poumons à côté de l'Amazonie et de l'Indonésie. Donc, vous voyez que c'est un pays solution, qui a des solutions aux problèmes qui se posent dans le monde aujourd'hui. Et si nous n'avons pas une population qui est préparée à gérer tout ça, à la fois la pression, mais aussi les biens précieux que nous avons, ben, nous courons à notre perte, si pas à notre balkanisation. Donc nous devons vraiment nous préparer à ça et préparer notre jeunesse face à ces défis. Voilà pourquoi dernièrement j'ai lancé cette initiative qui s'est très très bien déroulée grâce twabaza dute rero umusaruro w'ejo hazaza, twateguza dute urubyiruko rwacu ibibazo biri imbere. Niyo mpamvu rero vuba aha natangije iki gikorwa gikomeye cyagenze neza cyane ku bw'uruhare n'iyoborwa ry'aba bana by'aba baminisitiri bireba, abasirikare bato n'ingabo nto, ab'umurimo, ab'urubyiruko, abaminisitiri b'umurimo n'ab'urubyiruko n'uburinganire bakoranye rero umurava udasanzwe. Batwereka rero ibikorwa bizahora mu mateka yacu. Ni ya nama rero y'umukoro idasanzwe y'ingamba zo guteza imbere akazi no kwihangira imirimo ku rubyiruko. Mubona ko rero nshyira imbaraga nyinshi mu bikorwa byose bigamije gutuma urubyiruko rwacu rutozwa neza, rutekanishwa neza kandi rubona umurongo uhamye. Ndabizi neza ko hakiri byinshi byo gukora byo kugeraho, ariko nk'uko rero nabivuze, ikiruta byose ni uko twatangiye urugendo. Abazansimbura bazakomeza, ndabyizeye, kuko urubyiruko ni umutungo wacu, umutungo wacu ukomeye kurusha undi uwo ari wo wose. Abarenga 60% cyangwa 70% by'abaturage ba Kongo bafite hagati y'imyaka 0 na 35. Ni umugisha rero ku gihugu cyacu gifite abantu bakiri bato kuri bene ako kageni. Bivuze ko rero bashoboye gukora ko bisaba gusa kubaha amahugurwa n'akazi, ibindi rero bikikora. Niyo mpamvu rero mvuga ko ejo hazaza ha Kongo ndetse n'ejo hazaza ha Afurika hazaba heza cyane. Ariko rero tugomba kubyizera, twebwe Abanyafurika, twebwe Abanyekongo tugomba kubyemera. Iyo rero twabyemeye tugakora tugatangira ibikorwa, tuzahita tubona umusaruro, kuko rero ntiturusha abandi ubwenge. Kandi rero nkunda kubivuga, nta n'undi rero turusha ubushobozi. Twebwe ubwacu nitwe twanga kwizera, twanga kwihimbira ku ndangagaciro zacu, twitiranya rero ibintu tugakurikira abandi, kandi rero dufite ubushobozi bwo gukora neza kurushaho ibyo twihimbiye. Nabivugira ko rero nahuye n'urubyiruko rwinshi, nkabona Abanyekongo barimo gukorera ibitangaza no muri Kongo ubwayo, mbere rero yo kubikora abandi. Ibi rero bitwereka ko dushoboye gukora ibyo abandi bakora. Tugomba rero kubyishimira, tugomba kwizera kandi tugakoresha ubushobozi dufite aho kubupfusha ubusa, ahubwo rero tukabukoresha twubaka igihugu cyacu. Niyo mpamvu rero nanjye nshyize imbaraga mu rwego rw'ubuzima. Dufite rero gahunda yo kubona ubuvuzi buri hose.
couverture santé universelle irakora uko bwije n'uko bukeye, ntishobora rero kubigeraho mu minsi umwe. Murabizi niyo mpamvu turimo kubikora buhoro buhoro. Twatangije rero ku cyiciro cy'ababyeyi n'abana. Ubu rero mu bitaro bya leta kubyara ni ubuntu, ndetse ubu tunitaho ibipimo byo kwa muganga mbere rero y'ukwezi kubyara, n'ubundi buvuzi nyuma yo kubyara. Dukurikirana rero ababyeyi n'umwana mu gihe rero cy'ukwezi ku buntu. Ibyo rero byagabanyije cyane impfu z'ababyeyi ndetse n'impinja. Ibi rero birushaho kudutera imbaraga zo gukomeza. Tuzakomeza rero kugeza igihe izi politiki cyangwa se iyi politiki izaba isanzwe kuri buri munyekongo wese, bigomba kuzamugeraho. Mfite rero kandi n'indi politiki iri ku mutima wanjye. Ni politiki rero y'iterambere ry'uturere 145 yagiye rero igenda igongwa n'ibibazo by'umutekano, kuko twagiye duhatirwa gushora umutungo munini mu gutera inkunga ingabo zacu mu rugamba. Ici, il est question évidemment de mettre fin à cet exode rural. Tous nos compatriotes qui ne trouvent plus d'intérêt, surtout les jeunes, à rester dans nos territoires, dans nos villages, parce que ils pensent qu'en ville, il y a une meilleure vie. Ku bw'ubusugire rero bw'igihugu, iyi politiki ishingiye ku guhagarika burundu iyimuka ry'abaturage bajya mu mijyi. Abenshi mu rubyiruko ntibabona akamaro ko kuguma mu turere dukennye, bakibwira ko ubuzima buri mu mijyi. Igitekerezo rero kingana gutya ni ukubagarura mu turere twabo, kubagumishayo. Ariko rero kugira ngo ibyo bigerweho, tugomba kubazanira ibyangombwa bibafasha kuhatura no kuhakorera imirimo. Mais également les doter en énergie, eau, électricité. Icyambere rero ni ukwamurikira iterambere. Niyo mpamvu twatangije iyi politiki yo kubaka ibikorwa remezo, amashuri, amavuriro, inyubako za leta, ndetse no kubagezaho ingufu z'amazi ndetse n'amashanyarazi. Kuko rero iterambere rivuka aho amashanyarazi ahari. Niho rero inganda zitangira, haba iz'abaturage batangije cyangwa iz'abashoramari bavuye hanze bazana. Ni politiki rero nziza, agaciro kanini cyane. Ndashimira rero cyane diaspora yacu ya Kongo. Nimara kubona ibikorwa remezo bikwiye, ndatekereza ko muzagaruka mu bihugu, muzazana ndetse muzananye n'ubumenyi ndetse n'ubuhanga. Muzabigarukira rero muri Kinshasa cyangwa Lubumbashi gusa, ahubwo rero muzagera no mu karere kose. Turashaka rero ko igihugu cyacu kigera aho kuba cyiza kandi cyoroshye kugikoreramo. Ngicyo rero ubutumwa nari mbateguriye. Ubu rero ngiye kubaha ijambo. Nubwo rero ntazi igihe cyangwa se igiteganyijwe kugira ngo nanjye mbategere amatwi, nkuko rero mbigenza aho nsanzwe nsura mu bihugu bitandukanye byose. Ngendera nsanga abanyekongo bagenda bambwira ibibazo cyangwa se nibababaje aho batuye, nkarushaho kubumva tukanabiganiraho. Kandi rero ndangije nshimira byimazeyo Perezida Alexander Vucic wanyakiriye njye rero hano kuva muri 2019, kandi kuva icyo gihe ahora ahagararanye natwe, ahora aturi iruhande, ahora ari iruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yambwiye nanone mu gitondo ko yubaha kandi arengeye ubusugire bw'igihugu cyacu. Ni inshuti yacu y'ukuri, afasha Kongo nta nyungu n'imwe adutezeho. No mu gihe rero abajyanama be bavugaga iby'ubucuruzi, we yibandaga ku kuvuga ati icyambere ni ugufasha Kongo ku buntu.
ntacyo rero dusaba mu mpande cy'ingurane. ni njye rero ubwanjye wamusubizaga ko hari ubwo duteza imbere ubufatanye nabyo bikwiye. ndabashimira rero cyane. niyo mpamvu rero mbinginze bene wacu mukomeze kuba abanyemari b'igihugu cyacu. muri iki gihugu mwerekane isura nziza, mwubahirize amategeko n'imigenzo y'iki gihugu kandi muhe isura nziza igihugu cyacu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. kuko rero abashatse kongera imibanire natwe mu nzira nziza, niyo mpamvu natwe tuba tugomba kwigaragaza neza mukatubera aho tutari. de la République démocratique du Congo, parce que eux ont manifesté vraiment l'intention d'intensifier ces échanges avec nous. niyo mpamvu rero twifuza yuko mwebwe mwaba isura nziza ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko bo ubwabo bamaze kutwereka yuko bishimiye gukorana natwe, kuko bashaka kongerera imibanire natwe ndetse kandi biri mu nzira nziza. Bien entendu, je vous écouterai ici. Je sais qu'il y a beaucoup d'étudiants. Vous savez que nous avons aujourd'hui récupéré la très très belle initiative de la première dame, mon épouse, qui est Excellencia. ndabizi neza ko hano harimo n'abanyeshuri b'urubyiruko, kandi ndabizi neza yuko mwabashije kuganira n'umugore wanjye abenshi, kandi ndabizi neza ko hari byinshi byiza mwagezeho. ibi byose rero nibyo tugomba guherekeza kugira ngo leta yacu cyangwa se igihugu cyacu kirusheho kuba cyaba igihugu cyiza muri ibi byose dukora. à financer nous-mêmes toutes ces bourses, etc. Donc, nous serons toujours abanyeshuri rero natwe tuzakomeza tubatera inkunga ndetse tunafinanse za buruse zanyu mu gihe namwe mukomeje kwitwara neza mutubera ijisho aha mu gihugu cya Serbia. Des objectifs que j'ai pour redorer le blason de mon pays. Je sais que beaucoup de nos compatriotes étudiants à l'étranger, étudiants boursiers ont de sérieux problèmes parce que bon, ce sont des bourses qui ne sont pas toujours suffisantes, mais c'est déjà quelque chose. ndabizi neza ko abanyeshuri biga ahangaha hari ka buruse bagenerwa, ariko nubwo kataba gahagije, ariko nibura hari ikiba cyakozwe. Vous apportez le petit plus qui manque pour vous permettre de vivre dans des conditions adéquates. tuzagerageza rero turusheho kugira ngo nibura mubashe kwiga hamwe n'ikibashyigikiye kuba mwagira icyo mugeraho, nibura muzazane ibintu bizima mu gihugu cyacu, munabashe kubaho neza muri ubu buzima. Cette situation dans tous les pays où nous avons des ambassadeurs, parce qu'il faudrait que maintenant nous passions par eux pour ibi rero nibyo tugenda dukora muri buri gihugu cyose dufiteho ambasade. turabizi yuko haba hari n'abandi banyeshuri nabo bakinyiye, rero tugenda dusaranganya izo buruse kugira ngo mwese zibashe kubageraho. Je crois que vous êtes au courant des succès de nos léopards football. ikindi kandi ndabizi yuko namwe muri mu bishimiye ikipe yacu ya Leopard ubwo iri kugenda itsinda ku nsinzi zayo. Pour ceux qui n'étaient pas encore nés à l'époque, en 1974, c'est ce pays qui nous avait infligé 9 buts à 0 lors de la seule fois où nous avons participé à une Coupe du Monde. Les jeunes qui sont nés là ne savent même pas que le Congo a déjà participé à une Coupe du Monde. abatari bahari rero mu myaka yahashize iki ni igihugu cyabashije gutsinda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gikombe cy'isi ibitego 9-0.
icyiza rero murabibona ko twazanye na minisitiri wa siporo nawe arahari, kandi turabizi neza ko yitaye ku kipe yacu ya Leopard kandi ko akomeje kuyitaho ibishoboka byose. Turabizi neza rero ko akiri amahirwe kandi duhagaze neza yuko n'igikombe cy'isi cy'ubutaha tugomba kuzakitabira.